Shaka kubabaza ubuyo mubane imbuga isigaye isa gutya mutanabyuka ngo munakubure n'uwo mukobwa uri mu nzu uri mu matelefone nta nisa n'abafite koko. Ariko mama nawe ntusetse rwose cyuko nangiye kanguseke none se undi mama ndavuga ngo ngora mukobwa mukariza ngo kataje ngakubure ubundi ngiye rwagiye he nagura umenyere kubura hano hose kandi nabonye ugize umukobwa muri urugo nabya ndashaka kubabaza napfushije kare urundi rugo rurimo abahungu bose ntabwo abahungu bakubura umutegereje ko Gahirwa ari uva guhinga uzindi kubacira ishuri igitondo kigoroba mubyuka mukaraba gusa none kare wabyitiyemo kana wabitiyemo mama rero nkungu ngiye kujya mu gasantere urumva shaka inshuti dutemberane are turebe imihanda turebe imodoka buri abamubaza n'imodoka itwara iki nyana bimenye n'abajije ku muhanda bamugonga ibyo se byakumarira iki uzabihorana kereza bifite kari nawe mama ryari mama arimo kuvuga ngo iki ngomba gukubura ubu ngubu nyewe kaniza ndeke telefone ngo ngiye gukubura Gahirwa naza kure nadakubura byirirwa aho ngaho gusa ntagiye kubacira ishuri nyine nave nabwo arabikora nave nabwo ahakubure rwose ahubwo nazagateka kuko ndisonzeye rwose ariko ubu ntarabura ikintu uteka cyangwa utegereje ko naza akateka uruhure aza ubu mukoreho dukeya naza ko rudusigaye arapfusha telefone kandi ndabera aho n'utundi dufurenda ahubwo hari n'akazi ko kubyina uko byina yuyu mama uzi kubyina ubundi wemeze nka Cyagerwa kiri tusinkamere nkabo tuna nawe mushiroza yo kwereka inshuti mwereke umbeke wenda reka mwereke mwumvishije umuziki urimo ahangaha Cyagerwa mwihorere cyane umenyere nyina cyane uzana ubundi nicyo umenyere none ntabwo nagafategereza cyane iyo byarabagahirwa bane musubize mu ndogera mu byacu ariko ubwo ntuzi ko uri umukobwa ibyo se bivuze iki kandi rebera abandi bashuti ahubwo reka nawe ngufatare ubundi mwereke abandi bagenzi banjye mbere ko mfite mama w'ikigoryi ariko mana wapfuye yarapfushije ntabwo ari keza ntabwo ari keza ndebe njyana ubice ahubwo teka urashonje wanjye reka nyine oya biteye ikaze abantu bakakuvuga ngo urajya hehe ariko mwakira we ubu bitegereze Gahirwa rwose aha akoma mperezo mwe nkwereke hano Gahirwa bugacya asa abazungu bacu bagiye hehera bari mu matelefone ere gukicara hano nawe ugatuza ngo ibintu biba bitegereje Gahirwa none ko ari wowe ngira ntegereje ko uza nawe ko Gahirwa nagorwa we ari wowe ngira uragira ngo kubura use Karimu baba yabyukiye aha yicaye koko bikora warushye nta ruhuka ubwo nuko Gahirwa bugacya bagiye hehe sera ngo bari mu matelefone ntumbaze amayi nkare bafite n'abafite ngo amamodoka nuko nyine bajya kureba nuko nyine ko wabyaye se nzabikora oya muzikore ariko umunsi wagiye mu rwawe mwana wa sinzi aho nzasiga mama ndanarushye oya ruhuka nta n'ibiryo koko ngo munyihere niri bategereje ko nguze ugateka nahereye mu gitondo mpinga ndategeza ngo anunzanire utuzi reka da batukuzanira iki baba bimesheje neza ngo bari mu matelefone yabo nayuraga sinzi umusaza wambonye hakurya avuye kuvoma n'akabuni kandi ndavuga nti ntiwanyihera ngo nisomereho arandamya no kugeza aya masaha ndavuga nti rero nibwo umuntu abonye agaco keza imvura ikunda kudutungwa nimugoroba ikangomeze nkubiteho ndebe ko hari ahantu ejo nazahama turadushyimbo se tuzaba noneho magereye nta no kubabwira koko ngo udushyimbo se ahubwo ugenda urebe hahandi wongera utoranye ntabwo tuzaharangiza nta mugongo mfite nimba uri bunshakire undi nimba uri bwohereze bano bazungu bawe tukajyana ntabwo mbizi oya turakururukana abazungu se ko bajya kureba abasore ngo bavuga mu matelefone n'ibindi bipfutse mu matwi bari banyiciye ahangaha dore natamye igitoki wagiye ukajya kubutonora rwose abo bazungu bakabona icyo barya ahubwo wantindiye rwose genda utonore uvuye kugitema nkishyira hariya kariza we yananyica rwose kagende nta bintu urimo kumva bintu kari kuguha mu nzu ntabwo birimo birageraho kandi ubu rwose wasanga ari Cyagerwa kihageze nakabivuze nicyo cyakane nsuma iyo ugucanye Cyagerwa uwumva uriya muntu ukwacyo koko kumereye gutya wasangiye unamugira inama agakaraba wagiye unamugira
inama gakaraba uzajya mubyukira mu mazi mwirirwa mu mazi barazinduka saa 11 n'umuhine w'isuka mpaka izi saa 10 ageze ahangaha koko byibuza none se niba kiba cyanahinga wagiye kiga kikaza kigakora wagiye kiga kikaza kikaza kigakaraba kikanafura kuba uburiye mucanye yambaye amisa kuri kumva nta kibazo guteye none ko byuka bacira inshuro ugira ngo atayicaye mwasa gutyo none se hari ubwo usanga nga ntamike hari ubwo mubwira ngo mereza ubuzima agasabune ntabwo wagenda ngo umufashe mutonere igitoki ako ngewe fata umushyo ibaze nkanya nka karimo kubimira ibyo yatanuye ariko mama nese ubundi kurya mama byananiye kurya byananiye wese nubwo abikora ntago abirya none se ko mu munene ngaranuka buriya atanuka ko arimo kubikora ntago muri bubirye umuntu w'umusore agenda agafata ibirere agashyira mu ipantaro akabitinyuka agafata isuka akajya guhinga n'ikigoroba muzamwifuza ejo twifuza uriya ubu ngubu hari umusore duhanye gahunda agiye kugenda arangurira ifi angurira icyo numva nshaka cyose usa n'umunsi buzajyaha niwe cyane ayandi niwegere izuba rizarasa ukwezi kuzamurika amagorwa niwegereye buri munsi mu gitondo nibwo mbona magorwa nkingutse imisatsi ye yarahungabaye naranambye bro wanjye meze neza ndakubona uri kuri mashini ntacyo uhata reka mbe ngufasha nyine mukuru tuno dushishwe ze kurikata byarangiye sibyo oya mpereza oya reka ntacyo reka ngufashe reka gusa ngo reka mubwire bro wanjye urumva ngiye kujya kuguririya ariko nagira ngo rwose musabaga ubufasha sibyo ntabwo ni bwanurese oya reka bana n'ubure wenda oya ngiye nta kibazo ahubwo nagira ngo mama wagira ngo usangufashe umva rero mubwire ukuntu waniza desi zonyine karimo rwose nta n'isoni nyine ihangane hano mwendaburiza kandi utabizi utaneza hano batipi bakaritse sibyo urumva ngiye ku gasantere hano ruguru nagiye ninyuriza ntabwo se ubu uri muransetsara ngurisha ibishyimbo byanjye ngo nguhe 200 koko nanekere ko byabitwaye niwe wagurisha akageme gusa inka naguze ejo bundi nyigurisha koko cyaragira ngo twiteze abantu hato na mama byumve yanaguseka ariko nawe ahubwo utabimubwiye ko reka nkumbura inama mwafashe muza kariza mukajya kuyakorera iyi saha imwe muri babiri ngewe mba ndumwe nyine we nta kibazo we windaburiza ngo neza cyangwa reka nkubwire amafaranga ndayabona nta kibazo inkweto cyangwa umupira ndayaguha ese bro reka nkubwire nk'umugubu reka nkubwire kari mu ntega amatwi mbyuka saa 11 nkafata isuka nkajya guhinga ariko nyine nanjye nuko mba nyiryamye ngaruka saa 9 z'umugoroba nkasanga mwoze mumeze neza rwose murakeye muhagaze ku muhanda mutegereza abantu beza barimo baracaho uranyumva kuki cyo kansaze muri murafasha mu mirimo narengaho nkayaguha yesa se nyimufasha ura nizo nkweto reka nkubwire nyine ngewe nkuramo inkweto zibicire 200 ntabwo biri bukunde ese ntabwo biri bukunde nabwira ubusengeze ko kasantere ngara umuntu na 500 usibye n'ibyo bya 200 biri kuvuga urumva mirwa munse kabona nubundi nta no nta wakurenganya nubundi se umuntu wagira neza nkandera nanjye narenyebeye impamvu ze kwicara aha ngaha narenyebeye impamvu ngaha ati bito cyo iri shuta ritetse neza nkaza ngasanga ari wivugisha ibyo natorewe se nanga 200 sine ndo wayabo ariko kari cyo genda yabambare ibirere ubuse kamubwira ubyo kwambara ibirere ufite amafaranga ubitse utandikaje nta kuguramo agakandara keza ndahamagara mama ze akubwire mu biteka nje ntabwo nemera guteka nizi nyuro zanyu urumva nushaka ibirika nirishashije ujurika urumva ndese ngere natamasha wambereye ugize n'abarwe mukureho ibishishwe urumva cyane 200 yawe urumva nunatekereza no ku nkweto zanjye urumva cyangwa ndasanga wanibeshye ukazikoraho ariko we nabura se umuntu yawe azagwa tugenda hati ibitoki nsanga bihiye genda toka kure genda kiwerewere gusa